kajaga ndimo ariko tugwiriyemo kantite kuko tituri impamvu yo gukizwa abenshi ni impamvu yo gusitara hari ibintu byakaza bibiliya iri iwacu wenda ni wanyu simbizi sinzamenya niba bwari ubukene niba rukubura amasoko niba ari ibitekerezo nyine twari dukenye mu bitekerezo sinzambimenya twakaza tuburi sabune ku buryo niba isoko ari kuwa gatanu iwacu hakaguri sabune nko bumuhana nk'abantu babiri none umunsi w'iposho wo koga ukazubona abagore bose ko baranyura kuri wa mugore waguze isabune ngo nabacishemo ngo nshishemo mawe si kandi uwo muntu wavuga ngo bamucishemo afite nk'amagana ye ariko kanagenda yicishamo agahinga n'isabune bacishije mu mutwe nimugoro bakanyura mu ruzi akoga bamucishijemo kandi mabwiza ukuri umunezero w'abana b'Imana nuko bagaburiye abaturanyi kandi inzara y'abakristo si ukubera ko baburaye ni ukumenya amakuru k'umuturanyi ya buraye inzara y'umwana w'Imana ni amakuru wamenye k'umuturanyi ya buraye inzara yawe si uko waburaye ugomba kugira inzara kubera ko hari amakuru wamenye ko umuturanyi ya buraye kwambara ubusa k'umukristo si ukubura amahuzu yo kwambara ni amakuru wamenye ko hari mwene so wambaye ubusa